birashoboka cyane ko ibyo tugiye kuvuga muri aka kanya cyangwa tugiye kuvuga muri aka kanya muri ikiganiro kuri Warusco TV hari umuntu waba ubiziho cyangwa se abantu, abavandimwe, ababyeyi ndetse n'inshuti n'abavandimwe, cyangwa se n'ubwo byarakuzonze, byarakuzingirije bigatuma uguma mu bwigunge ukagira ipfunwe ryo kujya mu bandi. Ubundi mu buzima busanzwe kubira icyuya ni ibintu bikaremano bituma umubiri ushobora imyanda, ushobora gusohora imyanda, ariko umunuko w'ibyo byo hari ubwo mu buzima busanzwe ubangamira cyane abantu muri kumwe, cyangwa se ukaba wanatuma umuntu adakunda kujya mu bandi iyo azi neza ko icyuya abura, ibyo yasohora mu mubiri byiwe bikunda kugira impumuro mbi. Ushobora kuba warigeze wibaza ikibazo cyangwa se icyo wakora kugira ngo ubashe kurwanya uwo muhumuro mbi mu kwaha, icyo wakora, aho wajya, cyangwa se wakoresheje n'indi miti igiye itandukanye bikanga, cyane cyane imiti bakunda kwitera ihumuza bakunze kwita parufe. Wabuze amahitamo, wabuze icyo wakora, ibyo ntibikiri ikibazo. Warusco TV gutegura uburyo bwiza wabigenzamo kandi udahenzwe. Uyu munsi twaguteguriye uburyo bw'umwimerere karemano bwo kurwanya uwo munuko cyangwa se umuhumuro mbi mu kwaha bidasabye gukoresha imibavu ikizungu yabugenewe abantu bakunze kwita deodorant cyangwa se parufe. Dore zimwe mu mpamvu zishobora gutuma umuntu agira impumuro mbi mu kanwa cyangwa se umuhumuro mbi mu kwaha, cyangwa se muri make icyuha kinuka kibangamira abo muri kumwe. Harimo kudakaraba neza uko bikwiriye, kudakoresha umuti w'isabune kugira ngo ubashe gukura imyanda yose. Icyo ni kimwe mu bintu bituma ugira umunuko cyangwa se umuhumuro mbi mu kwaha. Ikindi kandi ngo burya ngo imisemburo cyangwa imikorere y'imisemburo itanga impumuro y'icyuya abantu babira ishobora gutuma nabyo uba ugira impumuro mbi mu kwaha kwawe. Nubwo hari abantu benshi usanga babira icyuya kigato, ugasanga babira icyuya bagahorana umunuko cyane cyane mu maha cyangwa se mu kwaha, hari n'ababira icyuya ariko ugasanga kitabangamiye abandi cyangwa se na ubwe kitamubangamiye. Ntabwo ariko abantu bose babira ibyuya usanga babira icyuya kinuka cyangwa se gifite impumuro mbi cyane cyane mu kwaha. Gusa kuri aba bafite iki kibazo cy'umunuko mubi cyangwa se impumuro mbi mu kwaha, hari uburyo bw'umwimerere bwagufasha kugikemura. Hari imbuga zigiye zitandukanye zigenda zigaragaza ko hari ibintu byinshi bigiye bitandukanye bisanzwe abantu bamenyereye, usanga kandi bitanahenze cyane, bifasha umuntu gukira ndetse akanirukana burundu umunuko, umuhumuro mubi mu kwaha, bitagombye kumusaba kwitera imiti cyangwa se amavuta ahumuza bakunze kwita za deodorant mu ndimi z'amahanga. Ibi byose nibyo twaguteguriye kuri Warusco TV. Nibisanzwe ndi kumwe na Karemera Patrick. Bye guys. Indimu ni urubuto rusanzwe rukundwa na benshi mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, rukoreshwa mu bintu bigiye bitandukanye by'ubuvuzi ndetse n'ibindi bijyanye no kwihaza mu mbuto mu biribwa. Abantu benshi barurukunda kubera ibyiza bigiye bitandukanye ruzana ku buzima bwa muntu. Izi ndimu zifite ubushobozi bwo kurwanya bakteri cyangwa se ibyo bita antibakteriya, irwanya za bakteri zitera impumuro mbi. Birangije gufata agasate gato k'indimu ukakarambika mu kwaha kwawe mu gihe kingana n'iminota 15, warangiza nyuma y'iminota 15 ukabasha kuba wakajugunya. Kubera ko indimu ikize ku byo bita antioxidants cyangwa se antioxidants,
ifasha mu kuvanaho imyanda irunda mu maha umunsi wose cyangwa se imyanda yose iba yirunzarunze mu kwaha ku munsi wose. Iyi myanda igatuma umwuka wo mu kwaha humura nabi, ariko indimu yohize mu kwaha kwawe iyi kingana n'iminota 15 bibasha kurwanya ndetse no kwirukana impumuro mbi ibiri mu kwaha, cyangwa se izi ndimu zituma mu kwaha kwawe habasha guhumura cyangwa se hatagira impumuro mbi mu kwaha. Ikindi kandi indimu inafasha mu gukoresha mu maha ku bantu bagira mu kwaha kwabo hirabura cyane. Buri indimu yagufasha gutuma ubwo kwirabura kwaho kugabanuka. Usiga indimu mu kwaha kwawe bikorwa ninjoro mu gihe umuntu agiye kuryama, ntabwo ari byiza cyangwa se ntabwo ari byo gusiga cyangwa se gukoresha indimu mu kwaha mu gihe cyo kumanywa. Ikindi kandi cyo kwitondera ni iki? Ni uko utagomba gusiga cyangwa se gushyira indimu mu kwaha inshuro zirenga ebyiri mu cyumweru, bivuze ko niba wayisize ku wa mbere, ku wa gatatu ntiwemere kongera kugira indi nshuro usiga indimu cyangwa se ushyira indimu mu kwaha zirenga eshatu mu cyumweru, kuko byakangizura uruhu rwawe, umubiri wawe ukazana umwuma kubera gukoresha indimu cyane. Urwo ni rumwe mu rugero wakifashisha cyangwa se ni kimwe mu kintu wakifasha cya karemano kidahenze kandi na ubwe wakibonera hafi yawe ukabasha kurwanya impumuro mbi yo mu kwaha. Vinaigre cyangwa se vinaigre de cidre, umuntu ashobora gufata agacupa gatoya karinganiye akavangiramo vinaigre akayishyiramo ari nkeya cyane, kandi akabasha kuba yashyiramo umutobe w'indimu ndetse n'amazi makeya agacugusa cyangwa se akavanga. Nyuma yarangiza kuvanga abonye ibyahuye neza akabyisiga. Iyi vinaigre umuntu ashobora kuyisiga nayo inshuro ebyiri mu cyumweru, kuko abyisize kenshi byatuma uruhu rwe ruzana umwumagare cyangwa se rugumagara. Ni ingenzi cyane kumenya igihe wayikoresheje ukirinda ko warenza kabiri mu cyumweru. Ikindi kandi si byiza kuba wajya ku zuba ryinshi mu gihe umaze kwisiga cyangwa se umuntu amaze kwisiga uyu muti wavanzemo vinaigre, umutobe w'indimu ndetse n'amazi. Iki ni kimwe mu bikoresho wakikore wafashe kugira ngo ubashe kurwanya impumuro mbi mu kwaha kwawe, kidahenze kiguze ku makeya kandi ubona hafi yawe. Vinaigre. Dukomereje no ku bundi buryo wakifashisha urwanya impumuro mbi mu kwaha cyangwa se icyo kinuka ku giciro gikeya kandi ku bintu wabona hafi yawe byoroshye kubikoresha Bicarbonate de soude izwiho kugira ubushobozi bwo kurwanya za bakteri. Ibyo bikaba ubushobozi bwo kurwanya umwuka mubi, impumuro mbi mu kwaha, ndetse kandi bikaba binafasha kuwakesha mu kwaha, cyane cyane babantu usanga mu kwaha kwabo harimo umwanda cyangwa se harabaye umukara. Dore uburyo wakoresha iyi bicarbonate de soude. Ufata bicarbonate de soude ukayivanga n'amazi bigasa nk'ibibaye igikoma cyangwa se ibikoze igikoma. Iki gikoma kandi kigomba kuba gikomeye cy'ibyo bintu wavanze, ukabisiga mu kwaha kwawe bikanwa mu gihe kingana n'iminota 10. Nyuma y'iminota 10 bimaze kujyamo neza ukabasha kuba bikaraba. Ibyo nabyo kandi ngo si byiza kuba wabikoresha inshuro zirenga ebyiri mu cyumweru, kuko byakwangiza uruhu rwawe mu gihe bikoreshejwe inshuro nyinshi zirenga ebyiri mu cyumweru.
sibyo gusa kandi bifasha umuntu kurwanya impumuro mbi cyangwa se kurwanya icyuye kinuka, kuko hari amavuta akorwa mu giti cy'icyayi bakunze kwita Hill Essence d'Albert. Ayo ni amavuta y'igiti cy'icyayi gikomoka mu gihugu cya Australia, akaba agira akamaro kenshi karimo no kurwanya impumuro mbi mu kanwa ndetse no mu kwaha. Umuntu abashije kuyabona aya mavuta akorwa mu giti cy'icyayi gikomoka ku mugabane ndetse n'igihugu cya Australia, iyo ubashije kuyabona kugira ngo uyakoreshe urayafungura, warangiza kuyafungura ukagenda usiga mu kwaha inshuro zitarenga ebyiri mu cyumweru, muri make ugasiga ku wa mbere no ku wa gatatu cyangwa se no ku wa kane. Gusa birinda kuba waretse kabiri mu cyumweru gusa. Aya mavuta kandi akozwe mu cyayi akomoka mu gihugu cya Australia, ntibyemewe kuyakoresha ku bana bafite cyangwa se bari munsi y'imyaka ine no ku bagore batwite. Aha naho kwitonderwa, niba ufite uri umwana cyangwa se uri umugore utwite, ntiwemere gukoresha amavuta akorwa mu giti cy'icyayi gikomoka mu gihugu cya Australia. Si byiza, byakangiza ubuzima bwawe ndetse n'ubw'umwana. Aya mavuta ni amwe mu bikoresho wakifashisha kugira ngo ubashe kugura impumuro mbi mu kwaha kwawe. Dukomeze turunga no ku musozo. Nk'uko twari twabibabwiye, turimo turaganira ndetse turimo turagaruka kuri bimwe mu bintu byakwifashishwa cyangwa byagufasha kwirinda kugwa guhumura nabi mu kwaha kwawe cyangwa se icyuye kinuka muri rusange. Isabune y'umwimerere cyangwa se mu ndimi z'amahanga ibyo bakunda kuvuga le savon naturel. Isabune zikozwe mu bintu by'umwimerere zisukura umubiri ku buryo bwizewe kandi bunoze, zitangiza ubuzima bwawe cyangwa se uruhu rwawe. Isabune ni imwe mu masabune bakoresha biyuhagira, bakoresha ku mubiri. Akenshi na kenshi usanga izo sabune ziba zifite ibintu bigiye bitandukanye bifasha uruhu rwawe kumererwa neza, guhumeka ndetse no gucya. Ikindi kandi ko aya masabune afasha uruhu kuvanaho imyanda igiye itandukanye yose muri rusange. Muri izo sabune zikozwe mu bintu by'umwimerere harimo izi zikurikira: isabune y'igikakarubamba, isabune zikozwe mu ndimu ndetse kandi n'isabune zikozwe mu macunga n'ibindi bigiye bitandukanye. Muri makeya, ahantu hose uzabona isabune ikozwe mu gikakarubamba, izikozwe mu ndimu ndetse n'izikozwe mu macunga, ni ingenzi cyane ku mubiri wawe wowe ushaka kwirinda kunuka cyangwa se kwirinda impumuro mbi yo mu kwaha ndetse n'icyuye kinuka. Izi sabune ni ingenzi zagufasha mu kurwanya uwo muhumuro mubi cyane ku mubiri wawe. Ikindi kintu kandi cy'ingenzi cyagufasha kugira ngo ubashe kuba wakirinda impumuro mbi mu kwaha kwawe ndetse n'icyuye kinuka, burya ngo ni ingenzi kunywa amazi menshi kandi meza. Amazi ni ingirakamaro cyane ku buzima bw'umuntu, ikiremwamuntu ndetse n'isi muri rusange. Tugurutse ku kiremwamuntu, amazi arinda umuntu kuba yagira ikibazo cy'umwuma mu mubiri wiwe ndetse akaba yanafasha umubiri gusohora imyanda igiye itandukanye. Amazi ni ingenzi mu gihe uba ugiye ku bwiherero kwihagarika byoroheje. Ubwo ni uburyo bwiza bugaragaza ko uri gusohora imyanda yawe ukoresheje amazi wanyweye mu gihe wagiye kwihagarika kuri toilette. Ikindi kandi tubitse ko iyo myanda igiye itandukanye umubiri waba wakoze nikurura za bakteri zangiza ndetse ari nazo zishobora gutera impumuro mbi mu kwaha kwawe. Nibura umuntu yakagombye kuba yanywa cyangwa se yafata litiro imwe n'igice y'amazi ku munsi umwe.
cyane gushubukira ukaba wangana na litiro ebyiri z'amazi kugira ngo ubashe kuba wakirinda ya mpumuro mbi igaragara mu kwa kwawe cyangwa se cya cyuye cyawe kinuka. Amazi ni ingenzi mu gusohora iyo myanda ndetse akaba yanakurinda umwuma muri rusange. Ngira ngo nta muntu utabasha kubona amazi. Amazi ni rusange, amazi araboneka ahantu hose. Ntacyo wakwitwaza ngo wabuze amazi kugira ngo ubashe kurwanya iyi mpumuro mbi ikugaragaraho. Ikindi kandi ari nacyo turi gusorezaho, burya ngo kurya ibintu bimwe na bimwe birwanya impumuro mbi ku munwa cyangwa se mu kwa kwawe, ibyo biryo ni ingenzi cyane, cyangwa se ibyo biribwa ni ingenzi ku mubiri wawe. Mu biribwa birwanya impumuro mbi harimo ibinyampeke, imbuto, imboga zikize kuri za zinc na manganese nka epinard, lentille ndetse n'imineke. Nubwo ari ibiribwa twavuze, ntabwo ugomba kurya ibiribwa byose upfuye kwibonera, ahubwo ari ibiribwa birwanya impumuro mbi ari byo ibi twavuze: ibinyampeke, imbuto, imboga, kandi izo mboga zigomba kuba zikize kuri zinc na manganese. Izo mboga harimo epinari ndetse n'imineke igiye itandukanye. Ibyo byose ni byo bifasha kurwanya impumuro mbi ku mubiri. Ikindi kandi hari ibindi bintu by'ingenzi wakoresha wowe nk'aho umuntu ubasha kugira impumuro mbi cyangwa se ugira icyo kinuka, wakifasha kugira ngo ubashe kurwanya iyo mpumuro mbi cyangwa se igufashe kuba wakirinda kugira ngo icyo kibazo kibashe kwiyongera. Muri ibyo harimo ibiryo birimo ibirungo byinshi bigiye bitandukanye: inyama z'umutuku, ikirungo cyitwa kari, amafi, tungurusumu ndetse n'ibitunguru. Ibi byose ni bimwe mu biribwa wakifashisha kugira ngo ubashe kurwanya impumuro mbi mu kwa kwawe cyangwa se icyo kinuka. Ndari gusubiriramo: harimo amafi, tungurusumu, ibitunguru, ikirungo cyitwa kari ndetse n'inyama zitukura. Ibi byose byagufasha kuba wakirinda impumuro mbi mu kwa kwawe cyangwa se ku mubiri wawe. Ngayo nguko rero, ngira ngo mwabyumviye bimwe mu bintu byagufasha kwirinda impumuro mbi ku mubiri wawe, mu kwa kwawe cyangwa se icyo kinuka muri rusange. Igitonderwa, nubwo twavuze bimwe mu bintu wakifashisha karemano ku buzima bwawe, ntabwo twagarutse koga neza uko bikwiriye ndetse ukoga n'isabune nziza n'amazi meza. Nk'uko twabonye imwe mu bintu bishobora gutuma umuntu yagira impumuro mbi mu kwaha cyangwa se ku mubiri wiwe, ni ukutoga neza nk'uko bikwiye. Ni ingenzi cyane koga ukagerageza kugeza amazi ku bice bigiye bitandukanye by'umubiri wawe, isabune ku bice by'umubiri wawe, kandi ukinyuguza, warangiza ukihanagura, ukisiga n'amavuta yawe ingenzi. Byaba akarusha amavuta arimo igikakarubamba cyangwa se amavuta akozwe harimo imbuto twagarutseho bita indimu. Ibyo byose ni ibintu byagufasha kurwanya impumuro mbi ku mubiri wawe cyangwa se mu kwa kwawe. Nk'ibisanzwe mba muri kumwe nanjye Karemire Patrick kuri Waruzko TV, tubageze ibyiza bigiye bitandukanye. Hagati tubibutse kubana subscribe, share na comment kuri video zacu tubagezeho umunsi ku wundi. Twize neza ko zibanugira kandi turashidikanya ko hari icyo zibungura, hari icyo zibigisha ku buzima bwanyu. Ndabashimiye, mukomeze kugira byiza. Ciao ciao.